izo ndirimbo z'icyo gihe ndibuka bararirimbaga turi mu gitaramo, imvura igashoka, tukagira kwizera ko itaratunyagira, kandi koko twajya kubona tukabona imvura izengurutse igiterane iciye hirya no hino. Nuko haleluya, ndabasuje mu izina rya Yesu. Nitwa Theophile Korana Umwete, ndi umukristo ndetse nkaba ndi n'umuririmbyi muri korali Witsemba ikorera umurimo w'Imana mu itorero rya Gasovu. Nk'uko mubibona imbere yacu dufite umubyeyi, ndagira ngo mwakire abasuhuze, noneho abibwire, adupfunyure ku gaseke yadupfunyikiye umunsi. Murakoze. Murakoze. Nitwa Imanikiza benshi Maria, ndi umubyeyi nk'uko mubibona. Nkorera umurimo w'Imana muri korali Witsemba ibarizwa mu itorero rya Gasovu muri paruwasi ya Rundoye. Nuko mwatangira mudusengera Imana noneho mugakomeza. Mana yacu, urakoze, turagushimye cyane. Watugiriye neza kuko wadutoranije mu magana menshi y'abanyabyaha, uraduhamagara uduhindura ubwoko tutari ubwoko. Mwami, ndagushimye cyane kuko nanjye wantekerejeho, ukankura mu magana menshi y'abanyabyaha, ukantoranya, ukangira ishyanga. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uyu mugoroba rero ngushimiye ko wemeye ko Mwami nanjye ngira icyo mvuga, kugira ngo hazagira abanyumva bari hirya no hino. Ngiye kuvuga ku buhamya rero bw'imirimo myiza ugenda ukora niyo wankoreye. Ndagushimye Mana ko unyemereye ukawumpaye akanya, ururukubane nanjye kandi yohereze marayika kugira ngo Nyagasani arusheho kumfasha muri uyu mwanya, kandi udukomeze kuba mu ruhande rwacu, kugira ngo Mwami abazumva ibyo mvuga bazabashe kugira bizabashe kubaka imitima yabo. Bana natwe rero tugushimiye ibyo ukoze, tukuragije n'ibiri imbere, ibyo ushaka bibyo bibaho mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane. Uravuze uti uri umuririmbyi muri korali Witsemba. Muri iyi minsi haba abamama benshi cyane badakijijwe. Weho ukizwa byaje gute? Ni kubera iki ubundi wakijijwe ukajya no muri korali? Murakoze. Ubundi ngewe nkizwa, nakijijwe ndi umukobwa. Nakiriye agakiza mu mwaka w'1992. Ndabyibuka nabatijwe ari mu kwa 12. Nakiriye agakiza rero, narahoze ndi umukatolike, ariko nza kumva ubutumwa bwiza, mbona amahitamo yanjye ari uko nakwakira agakiza ndetse ngakorera umurimo muri ADPR. Byatumye rero muri icyo gihe nakira agakiza, nza gukizwa ngeze mu itorero. Maze kubatizwa mpasanga korali Witsemba, bari abaririmbyi baririmba neza cyane, kuko bakundaga kuririmba ibyanditswe byera, bakadufasha rero turi abana batoya bavutse vuba, bakadufashisha ijambo ry'Imana, bikatunezeza cyane. Cyakora nabanje kujya mu makorali matoya yari ahari. Ndibuka nabanjirije muri korali yitwaga Tube Maso, yaho hitwaga ku mudugudu, kera babyitaga imidugudu. Umudugudu rero wari ufite amakorali menshi, hari korali Abarobyi, hari na korali Tube Maso. Korali Abarobyi niyo yari yiganjemo abaririmbyi ba Witsemba, kuko icyo gihe Witsemba yari korali ya paruwase itaraba korali y'umudugudu. Ubwo rero iyo twabaga twakoze igiterane, twumvaga bitinze ko dukora igiterane ngo tujye kumva korali Witsemba. Yari iyo korali ifite ibyuma, ibicurangisho, bacuranga, tukumva umuziki, tukumva ni ibintu byiza cyane.
mba muri iyo korari rero, ariko bitanshimishije cyane, uretse ko nabonaga bitoroshye kujya muri iyo korari ya Witsemba, kuko bari abantu b'abasore bafite imbaraga, bakora imirimo myinshi umuntu akabona atabishobora. Ariko mba muri iyo korari, ari korari nkuru dukunda. Byaje kugera igihe iyo korari nari ndimo nyivamo, njya mu yindi yitwaga Ijwi ry'Ubutumwa. Iyo rero yari iri hafi y'iyo korari Witsemba ya paruwasi, ubundi tukajya dukunda kubafasha cyane, kubera ko bari abantu bakora ibyate, ibyo bita ibyate, byaba ibyo guhoma amazu, byaba ibyo guhinga. Inshuro nyinshi dirija wacu, kubera ko yari uwo muri Witsemba, yajyaga dutera ishyaka n'umwete tukajya gufasha korari Witsemba. Uko tuyifasha rero byatumye ngenda ndushaho kuyikunda, ariko nkabura uburyo bwo kuyijyamo, dore ko hari igihe n'abayobozi batatwemereraga, batwangiraga gusenya andi makorari ngo tujye muri korari Witsemba. Bakavuga bati nimwubake n'andi makorari, ntabwo twagira korari imwe. Ariko ndashima Imana, byaje kugera igihe cya 98 ya makorari twari turimo, biba ngombwa ko abayobozi ubwabo aribo bafata icyemezo cyo kuyahindura bakayasenyera muri korari Witsemba. Icyo gihe hagombye gusigara amakorari 2, yari amakorari 4. Bavuga ko rero abo baririmbyi bo mu yandi makorari 2 bagiye kubafata bakabagabanya muri ayo makorari yandi 2, harimo Witsemba, harimo n'indi korari yindi yacu nayo iri mu makorari arasenywa. Ubwo rero mba ndaprofise, ngira amahirwe bantoranya mu barajya muri Witsemba. Ninjiye muri Witsemba rero 98, numva ashimye Imana cyane, numva biranejeje. Natekerezaga ko kandi ngiye muri korari ndi umuntu uzajya yicara ku ntebe y'inyuma, kuko numvaga nabyo binyuze, binejeje, ari ibintu byiza cyane. Ariko Imana yangiriye neza, ngeze muri korari ndaririmba, birakunda kubera Imana, baba banshyize no ku ntebe y'imbere. Numva mbishimiye Imana cyane, kugeza uyu munsi rero ndi umuririmbyi wa korari Witsemba. Imana ishimwe cyane. Ubu ugeze muri korari Witsemba, bimwe wifuzaga kera ubona birasohoye. Nuko none se umaze kugera muri korari Witsemba, wakomeje utubwira ngo mwabonaga ari korari nziza cyane yo kwifuzwa. Mbega muri makeya ni iki mwabonagamo kidasanzwe bagiraga kirusha andi makorari? Akarusho twabonaga, urabona izo ndirimbo baririmbaga zishingiye ku byanditswe byera. Noneho bakakunda kuririmba imirongo ya Bibiliya. Wagenda koko warambura Bibiliya ugasanga bamanuka igitabo uko kiri. Twebwe mu makorari twarimo nta badirija twari dufite, cyangwa se abahimbyi baduhimbira bashoboraga guhimba indirimbo zimeze gutyo. Byatumaga rero twumva natwe twifuje kwayo magambo tutajya tuyasomerwa cyangwa tuyaririmbirwe, umuntu akajya yiririmbira, kuko atekereza guti bariya koko banabiririmba bashobora kubikomeramo kurushaho. Kuko twe twabyumvaga nyine batuvunguriyeho, ariko tukumva ko bo bumvisha ibiruta ibyacu. Urakoze cyane. None mu gihe cyanyu kera za 98, ni nk'iyo ndirimbo wibuka cyangwa se wumva gukunza icyo gihe, iyo za kera cyane, kuko kino umuntu udukurikiye muri aya masaha ashobora kumva iyo ndirimbo akavuga ati rwose koko izo ndirimbo zari nziza rwose zikabakurura muza muri Witsemba? Baririmbaga indirimbo
zikomeye cyane. Nibuka indirimbo baririmbaga bavuga ngo umva ijwi rya Yesu mugenzi, rivuga ngo umva ijwi rya Yesu mugenzi, rirahamagara ryitabe, dore arakomanga ku rugi rw'umutima wawe kingura. Iyo iri mu ndirimbo twumvaga, n'izindi nyinshi wazumva kuko twajyanaga mu bitaramo ahantu twagiye mu mavuna, natwe ubwacu ukumva wagira ngo nitwe bari kuvuna. Kandi rwose twagiye kuvuna abantu batarizera, ariko natwe twagerayo tukumva dufite inyota, tukumva mbese natwe izo ndirimbo tuzitayeho. Bityo rero izo ndirimbo z'icyo gihe ndibuka bararirimbaga turi mu gitaramo, imvura igashoka, tukagira kwizera kwitaratunyagira. Kandi koko twajya kubona tukabona imvura izengurutse igiterane, iciye hirya no hino, nuko tukavuga tuti Imana yabanye natwe. Ariko cyane cyane twumva dufite ibyiringiro kuri korali Witsemba ya paruwasi. Yego, murakoze cyane. None uyu munsi wa none uri muri korali Witsemba, ni ikihe kintu gishyashya ubona wungutse? Ni ubuhe buzima bushyashya wakiriye nyuma yo kugera muri korali Witsemba? Murakoze. Kuba muri korali Witsemba byangiriye umumaro cyane. Ninjiye muri korali ndi umukobwa. Nyuma yaho naje kubaka urugo mu mwaka wa 2003. Yego. Ariko nkurikije ubuzima nabayemo, nabonye byaramfashije cyane, kubera ko twumva tuba turi kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Yakabumbye, aradufasha cyane mu ijambo ry'Imana. Umuntu yajya gucika intege akamugira inama, akamuhumuriza, akamukomeza, ubundi akamusengera. Mbese njya mbona ibyo bintu bidufasha cyane. Nko ku rwanjye ruhande byakunze kumfasha, yagiye mpura n'intambara zikomeye zitandukanye. Ubundi kubera ko tumufite nk'umujyanama, kaza ukamugisha inama, nkaza nkamugisha inama, akambwira ati ibi ngibi bimeze gutya, ca muri iyi nzira, nyura aha, bigenza utya. Ngakomeza urugendo, ngakomera. Rimwe na rimwe afasha umuntu agakomera. Nanjye ni muri ubwo buryo nagiye mpura n'intambara. Rero najya gucika intege cyangwa se umwanzi agambiriye kunsubiza inyuma, nkegera umukozi w'Imana nkamugisha inama, akangira inama. Numva iyo ntambwe ari intambwe ikomeye nabonye, kandi mbona ntabwo uburyo tumubona turi muri korali, ntabwo abatari muri korali ariko bamubona, ubona bitandukanye. Ubwo rero mba numva ibyo ari ibintu bimfashije, ari intambwe nshyashya nateye. Ndetse ibyo bigatuma iyo akugiriye inama ukayikurikiza, ukaguma mu buntu bw'Imana, n'Imana ubwayo igeraho ikakwiyereka, kubera ko ibona wagumanye nayo. Nange rero ni muri ubwo buryo nagiye mugisha inama z'ubuzima butandukanye, akangira inama, nanjye nasenga Imana yageraho ikanyiyereka. Murakoze cyane. Hari ikintu uvuze ko wubatse urugo, urwo rugo wagubase gute? Ndabizi ko hari urubyiruko rwinshi rudukurikiranye ruzabona iyi video, rwibaza ikibazo cyo gushaka. Urugo warwubatse gute? Uri mu murimo w'Imana, byarakoroheye, byaragukomereye, byagenze gute? Murakoze. Ubundi ntabwo navuga ko byankomereye, kubera ko dufite Imana yoroshya ibintu. Dufite Imana yoroshya ibintu.
Imana yacu rero igenda yoroshya ibintu n'ibyari bikomeye igahita ibyoroshya cyane iyo umuntu ayizeye akagendana nayo agakorana nayo. Kucyo nabwiraho urubyiruko rero, ubundi mu gihe cyacu ngewe nshaka hari hariho ikintu kigendanye no kuyoborwa n'Imana. Usanga wenda muri iki gihe urubyiruko batacyumva cyane, bajya bavuga ati ubuse navuga ngo nzayoborwa n'Imana ikama umukecuru w'imyaka 50, nabigenza nte? Navuga se ngo nzayoborwa n'Imana ikama umusaza wapfakaye, ubuse ko nta musanga byagenda biti? Ariko mu gihe cyacu ntabwo ibyo bintu byari biriho. Umuntu yariyeguraga akavuga ati njyewe Mana ndayamanitse, ibyo ushaka aba ari byo biba, uzangenera aho uzamukura hose nuko bizaba bimeze kose, uwo nguwo uzaba ubonye ari unkwiriye. Ubwo rero ni muri urwo rwego umukobwa yashoboraga kurambagizwa n'abasore batari bake, ariko kubera icyo yavuganye n'Imana akarindira, Imana akaba ari imukorera ibitangaza. Iyo wumviye Imana rero akaba ari kuyobora, niyo Satani yakurakarira agashaka kuzana ibintu bikomeye mu rugo rwawe, usenga Imana, ugapfuka mugasenga, Imana ikaza ikabyoroshya. Nuko mbibona. Murakoze cyane. Ngira ngo abasore abakobwa badukurikiye mwiyumviye ko ari ukwibuza Imana inzira, ubundi Imana nimenye ibidukwiriye. Urakoze cyane rwose. Nuko hari abantu benshi rero badukurikiranye n'ubundi b'ingeri zitandukanye, n'ubuhe butumwa bagenera ku uyu munsi wa none kugira ngo babwumve, bamenye icyo Imana iri kubashakaho muri iyi minsi? Yego, ubutumwa nagenera abantu badukurikiye nababwira ngo bubahe Imana, bagendane n'Imana, n'ubuze imbaraga asenga Imana, Imana imuha imbaraga kugira ngo abashe kugendana n'Imana. Kuko dusoma mu ijambo ry'Imana ko hari abantu batubanjirije nka Enoke, yagendanye n'Imana amara imyaka 300, maze ngo kubera ko yagendanye nayo Imana imwimura adapfuye. Kugeza ubu nta muntu uzi aho Enoke yahambwe cyangwa yashyinguwe, kubera ko yagendanye n'Imana amara imyaka 300 agendana n'Imana kandi akiranutse, bituma Imana imwimura. Ntekereza ko rero uko Imana yari iri icyo gihe n'uyu munsi ni kwiri, ntabwo yigeze ihinduka, n'uwagendana nayo na n'ubu yamugirira neza. Ubwo rero ndagira inama abantu bose baduteze amatwi, yaba urubyiruko yaba abubatsi ingo, ko bakwiriye kugendana n'Imana kandi bakihangana mu buzima bwabo bwose, kubera ko nanjye hari uko njya mbona imbaraga z'Imana, ariko kandi utagendanye nayo burya ntabwo watabaza umuntu utakuri hafi ngo agutabare. Siko bimeze? Umuntu mutari kumwe ntabwo wamutabaza ngo agutabare, ariko iyo uri kumwe n'Imana iragutabara. Bityo rero abantu bihangane, bagendane n'Imana, bayirindire mu bibazo byose bahura nabyo. Imana izabafasha mu rugendo rwabo, Imana izabafasha, kubera ko Imana igirira neza abantu bayo. Iyo uyizeye nawe ntabwo igutetereza. Umuririmbyi niwe wavuze ngo ntabwo nzava aho Yesu ari, yambereye ubuhungiro, nawe ntazampemukira, azambera ubuhungiro. Imana idufashe cyane rero, umuntu wese n'ubundi ajye yinginga Imana kugira ngo imufashe, imugirire neza. Ku bijyanye n'ijambo nasigira abantu,
nk'uko nakomeje kubivuga, maze gukizwa cyangwa se maze gushinga urugo, byagaragaraga ko hari intambwe nteye, kandi byashobokaga ko intambwe nteye ikomeye kuruta iyo nari ndimo. Naje guhabwa ijambo rero ngenderaho na bugingo n'ubu, ngira ngo nanjye ndihe abantu bankurikiye, kuko ryarankomeje na n'uyu munsi riracyankomeza. Ndabyibuka iryo jambo narihawe mu mwaka wa 2005, nibwo nahawe ijambo riri mu rwandiko rwa mbere rwa Yakobo, urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yakobo, igice cya mbere ku murongo waho wa 12, havuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Amen. Iri jambo nararisomye, nararyamye, nyine ndota umuntu ari kumbwira ngo soma aya magambo yo mu rwandiko rwa mbere rwa Yakobo, rwanditswe na Yakobo, igice cya mbere umurongo wa 12. Noneho nkangutse ndayasoma ngo ndebe uko avuga, nsanga rero ari uko avuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Nditekerezaho cyane, ntabwo nari ndagahura n'ibigeragezo bikomeye, ndi urubyiruko, baramvugaga nkumva nageragejwe, nkumva mbese nahuye n'ikibazo gikomeye, nkumva mfite amaganya n'agahinda. Ariko iri jambo ryari rije kubera ko hari ibyo nari ngiye guhura nabyo biruta ibyo nahuraga nabyo mbere. Biba ngombwa ko Imana irantegura kugira ngo nanjye nzabashe kuboneka mu banyamahirwe. Nashimye Imana cyane, ndavuga ati gitumye Imana imbwiye iri jambo. Maze kubona ibigeragezo nibwo nongeye kugaruka kuri iri jambo, ndavuga nti burya icyatumye Imana impa rino jambo kwari ukugira ngo nanjye nzaboneke mu banyamahirwe. Numva nshimye Imana cyane, burya Imana idukunda ikadutegurira ibintu, kuko izi imbere yacu hazaza, izi ibyo tugenda dusanga, izi ibyo tuzageramo ejo hazaza. Bityo rero iba yabirebye ikabitegura, bigatuma iteguza umuntu wayo ngo nibiba ngombwa ashaka imbaraga zo kubinyuramo. Iri jambo rero ryaramfashije cyane, nkagira ngo abantu baba badukurikiye, nuhabwa ijambo ujye utekereza, uritekerezeho, umenye imbere yawe uko hameze. Byatumye nanjye nkomera no ku gihe cy'ikigeragezo mbasha gukomera. Nahuye n'urugamba rutandukanye, ariko Umwami yarambashishije aranshoboza. Na n'uyu munsi ndacyari kumwe n'Imana. Iri jambo narihawe mfite umwana umwe, nenda kubyara uwa kabiri, ariko kugeza uyu munsi mfite abana 7 n'umutware. Imana rero yakomeje kubana nanjye, nkaba nifuriza abantu bose kwihangana kugira ngo nibamara kwemerwa bazahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Imana itugirire neza. Narageragejwe cyane, kuko muri ubu buzima ducamo tunyura mu buzima bukomeye. Maze gushyingirwa, Imana itugirira neza, dutangira mbese ubuzima butatugoye. Umutware yahise ashinga akabutike, biremera.
nuko ariko nyuma yaho mu gihe cyakurikiyeho twarahombye dusigara nta bintu dufite, ariko Imana yaradukomeje muri ubwo buzima, kandi ariko twagendaga twunguka umuryango. Rimwe na rimwe nkareba nkabona ubuzima burarangiye, ariko Imana ikomeza kutubeshaho, ikomeza kudufasha. Rimwe na rimwe umutwara akagenda akajya gutembera, ngasigara bingoye, ariko na n'uyu munsi Imana yakomeje kudutungisha ubuntu bwayo. Turacyariho n'uwo muryango, nta bibazo bikomeye dufite. Nshimye Imana rero ko yakomeje kubana natwe, kandi burya niba hariho ikigeragezo gikomeye, ni ikigeragezo cyo kubura ibyo wari ufite. Ubwo rero numvishe icyo ngicyo kibaye ikigeragezo, ariko Imana yakomeje kunkomeza. Ndabyibuka hari abantu bajyaga baje kureba uko meze, kuko bari bazi uburyo twatangiye ubuzima bugenda nta kibazo, ariko bagasanga ndakomeye, bakavuga bati mama Sara Imana ishimwe, burya arihanganye, burya rwose nta kibazo. Bagashima Imana, bakabimbwira nyuma y'uko bari baje kundeba njyewe ntabizi, ntazi icyari kibazanye. Hamwe n'ibyo rero nshimye Imana, kuko iri jambo ryarankomezaga. Nkamwana Imana yaravuze ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Yabimbwiye mbere y'igihe, ntabwo rero nananirwa kwihangana. Nanjye nzasingira ririya kamba twasengaga Imana ikatubwira ko izatugirira neza. Ubwo rero Imana yakomeje kubana natwe, ikadutungisha ubuntu bwayo. Nicyo cyatumye mbese nicyo nihanganiye, nabonye mu bigeragezo Imana yari yanteguje. Murakoze cyane, kandi Imana ishimwe yabashoboje kwihangana, ihabwa icyubahiro. Amen. Nuko dusoza rero mwadusengera kubw'iki kiganiro. Yego. Nanone Imana yacu urakoze, ugize neza, turagushimye. Habwa icyubahiro kuko wemeye ko mvugira aya magambo aha hantu kugira ngo hazagira abandi bayumva. Nuko Mwami ndakwinginze cyane kugira ngo ufashe abantu bazumva aya magambo, nk'uko wanshoboje kwihangana mu gihe byari bigoye, kandi nk'uko wampamagaye ukampa agakiza ku buntu nta ruhare mbigizemo. Aba ari kuhamagara n'abandi Mwami, kandi bahashyitse bumviye umuhamagaro, uzabashoboze kwihangana kugira ngo Data wa twese n'ubundi tuzagerane imbere yawe, twese tuzahabwe ibyasezeranijwe. Urakoze Mana, ijambo ryawe riravuze ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Ahari hari abari mu bigeragezo batekereza ko bitazarangira, ariko bashoboze kwihangana kugira ngo nabo baboneke mu banyamahirwe, maze nibamara kwemerwa bazahabwa ikamba ry'ubugingo. Urakoze rero, nanjye ukomeze kumfasha no kunshoboza, kuko iryo kamba sindageraho ndishyikiriye, ariko Mwami ndakwizeye, ndakwiringiye kugira ngo ukomeze kumbashisha nkiri mu isi, nkomeze nihanganira ibigeragezo, kugira ngo nanjye nzabashe kwakira ariya kamba ry'ubugingo wasezeranije abagukunda. Urakoze rero, kuko n'umunyamakuru umubashishije. Bana natwe twese, kandi Imana bazumva cyangwa se abazakurikira iki kiganiro bose, uzabahe Imana kugira icyo bakuramo cyafashe imitima yabo, bityo Data wa twese bazafata umwanzuro mwiza wo kwihangana. Mwami ngaho bana natwe, tugushimiye byose ukoze, bisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.